Ndabasuje mwese bene data mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ndabashimiye mwese mukurikiye zino nyigisho, by'umwihariko abagabo bo mu Gakiza Family ndetse n'abandi bose bazikurikira kuri YouTube y'Agakiza TV. Imana ibahe umugisha, yaba abagabo bubatse ingo, yaba ndetse n'abandi bitegura kwinjira muri zino nshingano. Mwese ndabashuje cyane, Imana ibahe umugisha kandi abakiriya muri zino nyigisho tugiye kuganira. Reka dusenge Imana. Mana yacu nziza, turagushimiye bikomeye cyane kuri uyu mugoroba, kandi tugushimiye Mwami y'ukuri, Imana y'imbabazi yaturemanye urukundo rwinshi rugatuma ukomeza kuturondora. Mwami Imana yacu, ukaduha uburinzi bwawe, ukatwimenyesha Kristo, ukaduha no kuyunga nawe. Mana ejo nishimwe ntagereranywa, ndetse n'abatarakumenya Kristo ukomeje kubahiga kugira ngo Mwami ubimenyeshe, hanyuma uhere kugira ubwoko bwawe bwiza wicunguriye. By'umwihariko Mana tuyogana n'abagabo wahaye amahirwe akomeye cyane wo kuba umutwe w'umuryango, ndetse Mana nziza ukaba kuba ababyeyi. Turasenzera kugira ngo duhishure ibiro rwose bidushakaho, tubashe gusoza inshingano zidasanzwe Mwami Imana yacu waduhaye. Tugushimiye icyizere watugiriye, turifuza Mwami mu mitima yacu kutagipfusha ubusa. Niyo mpamvu tukwinginga kugira ngo urusheho kudusobanurira Mwami izo nshingano ndetse n'ibyo twazikora neza. Mbinira umwuka rutuganditse muri aya magambo, wubaka imitima ishenjaguwe, uhumure Mwami yari ihumye, kandi umenyeshe yari buze ubwenge, kugira ngo tugire ingo nzima zikubahisha kandi ziduhesheje umunezero Mwami, natwe n'abatubona bose zibahesha umugisha. Tuguhe ikaze mu kabura mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha. Uyu munsi tugiye kuganira amagambo avuga ngo umugabo usenga, cyangwa se umugabo usengera umugore we, kuko turaza kwibanda cyane ku isengesho riganisha gusengera umugore. Nubwo usengera umugore uba usengera n'umuryango wose muri rusange n'abawugize. Mu gihe gishize duherutse kuganira ku ishusho y'umugabo witangira urugo rwe. Mu byo twarebye cyane ni uko umugabo nk'umutwe w'urugo akwiriye kuyobora urugo rwe neza, kandi uko aruyobora niko ruyoboka. Imana yizeye umugabo kandi muteganyiriza ibikwiriye byose kugira ngo umuryango ubeho neza. Igisigaye rero ni uko umugabo asobanukirwa aya mahirwe yagiriwe, akegera uwamuhaye aya mahirwe n'izo nshingano, akamuha ibikenewe byose kugira ngo azisohoze neza. Ubaye utarabashije gukurikirana izo nyigisho, wanyarukira ku Gakiza TV kuri YouTube, hanyuma ukazikurikira zikagufasha kugira ngo mu by'ukuri intego dufite ni yuko twabona ingo zubaha Imana, zikanagira n'urubyaro rwubaha Imana, tugategura ejo heza hazaza. Ibyo rero nta handi hantu byashobokera keretse igihe cyose abagize urugo, by'umwihariko umugabo nk'umutwe w'urugo, nk'umutware w'urugo, nk'umuyobozi w'urugo, yegereye Imana, kuko niyo yamuremye irangije imwongera ako karusho ko kumugira umutwe w'urugo cyangwa se umugabo. Byumvikana yuko gihereye ku mutwe cyose gishobora kugira ingaruka mbi ku mubiri, cyangwa se cyaba gikoze neza kigatanga umusaruro mwiza ku mubiri wose. No mu Kinyarwanda giye bivuga ngo umwere uturutse bukuru kwira hose. Turasenga Imana rero cyane kugira ngo yubake abagabo, kugira ngo bagire ingo nzima, kandi n'abagize umuryango babereye umutwe babashe kugira ubuzima bwiza. Uyu munsi ndagira ngo tuganire ku mugabo usenga, cyangwa se umugabo unyigira umugore we. Mu gihe tuvuga ibi ndagira ngo mbanze nongere nshimangire ko kuba uri umugabo mu rugo ni amahirwe ntagereranywa wahawe n'Imana. Mu isi yose nta kindi kintu wazigira ubona nk'umugabo cyagutera ishema, cyagutera ibyishimo, cyagutera kuba ufite agaciro mu isi y'abazima, keretse ubaye uri umugabo mwiza, cyangwa se kuba uri umugabo. Ni ibintu n'Imana yahaye agaciro. Ikimenyimenyi ni uko kuva Adamu yaremwa na Eva nibo bantu babiri bonyine yaremye. Abasigaye bose bagiye baremerwa mu muryango. Bivuga ngo umuryango ni ahantu h'agaciro Imana yubaha, kandi ni institution yashyizeho kugira ngo iyisorezeho umugambi ukomeye n'ibyo igambiriye gukora mu isi. Kuko ijya kubarema aravuze ngo, bibe tubwira mu itangiriro ngo Imana irema umugabo n'umugore, hanyuma iravuga ngo mugende mwororoke mwuzure isi, mutware ibiri mu isi, ibiguruka, ibiri mu nyanja. Donc Imana iri mu mugabo n'umugore
ni ahantu yashaka gukorera ibikorwa byinshi. Noneho rero tekereza umugabo Imana yahaye kuba umuyobozi w'iyo institution cyangwa se w'icyo kigo cyangwa se uwo mushinga ukomeye bigeze aho ngaho. Niyo mpamvu iyo tutugana amagambo n'abagabo cyangwa se twiga inyigisho z'abagabo, kuri njye numva ari ikintu gikomeye cyane umugabo akwiye guha umwanya wo gutekereza uko bikwiriye kose. Rero niba Imana yarakwizeye, ndagira ngo ngusengere kandi tunagane n'amagambo agufashe guhagarara neza, kandi ibyo nta handi hantu ushoborera keretse mu gusabane no kuvugana n'Imana. Reka bisubiremo kugira ngo ubyumve neza. Buri muntu ku isi wese, ku isi ukandagira mu isi, wabayeho mu isi, yanyuze mu muryango. Uwo muryango rero niwo wowe mugabo ubereye umuyobozi, ndetse n'umugore nawe niwe ategerejeho. Azi ko umugabo ari umutwe, ku mugore wubaha Imana, uzi ijambo ry'Imana, ariko no muri karemano azi neza ko umugabo ari umutwe. Ibyo rero bituma ategerejweho byinshi, bituma mbese ibintu abamuhanze amaso ni benshi, niba ukeneyeho ni byinshi, ku buryo akwiriye kuba ari umuntu w'umwinginzi, akwiriye kuba ari umuntu w'umusenzi, akwiriye kuba ari umuntu uvugana n'Imana agasabana nayo, kugira ngo ubushoboze kuba yasubiza bya byifuzo byose cyangwa se yasubiza za nshingano Imana imukeneyeho, ndetse n'abagize umuryango bamukeneyeho. Imana rero iguha umugisha kuba uri umutwe w'umuryango. Ntumva ko ari umutwaro, ahubwo ni umugisha ukomeye, kandi ni ibintu bizatanga umusaruro mwiza ejo hazaza nuramo kuba igisonga cyiza. Mpereye aho rero niyo mpamvu ngira ngo tuganire ku magambo avuga kuri uwo mugabo usenga, kuko nta kindi cyagushoboza gusoza inshingano uretse kwegera Imana no gusabana nayo. Uyu munsi ndagaruka cyane ku buryo umugabo akwiriye gusengera umugore we. Wenda wavuze ati ni ukubera iki? Kubera yuko umufasha, uwo mugore ni umufasha Imana yaguhaye muri izo nshingano. Ntacyo wagira atagufashije, niko Imana yabigennye, niko Imana yateguye ko bizaba. Uri umugabo ukorera ko ufite umugore. Reka dusome muri Yakobo ibice 5 ku murongo wa 17. Haratubwira ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Ndagira ngo wibuke yuko imbaraga zo gusohoza izo nshingano Imana yatanze ku mugabo, yaba mu muryango we no mu isi muri rusange, uzihabwa n'Imana, kuko Imana yabonye ko bikwiriye yuko uwo mugabo. Imana ikeneye ko muganira buri munsi ku buryo usoza inshingano yaguhaye, ikamenya aho umugabo atsindirwa, ikamenya aho utsindira, ikamenya ibyaguteye, ikamenya n'ibyo ufitiye ubwoba, hanyuma ikaguha imbaraga zo gusoza neza izo nshingano. Ibi kandi bizakunda n'ubigiramo umwete, kuko Bibiliya itubwira ko gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Reka mbaho urugero, muzarebe nyir'ikigo cyangwa se nyir'umushinga. Umuyobozi mukuru w'umushinga niwe urarukanuye, niwe uhangayika, uko yibaza amanywa n'ijoro uko umushinga cyangwa se ikigo ayoboye kigenda, uko kizaba ejo hazaza, uko kiri uyu munsi, ndetse niwe urwanya intambara z'uburyo bwose kugira ngo ikigo ayoboye cyangwa se ahantu hagarariye hatere imbere. Nyamara wa mukozi muto uri muri cya kigo, we niba akazi gatangira saa moya bageze mu kazi saa 11 abafunze asohotse agiye. Mu yandi magambo, igihe cyo gutekereza kinini kiba muri amasaha y'akazi. Iyo asohotse aba yimuye ibiro nyine, cyangwa se abahinduye hakiri imbaraga. Ubwo kuntu nyir'ikigo cyangwa se nyir'umushinga ahora atekereza amanywa n'ijoro yibaza imiterere y'ikigo ayoboye, niko n'umugabo nawe akwiye kuba ameze. Ni ukuvuga ngo niba uhangayikishwa amanywa n'ijoro n'imibereho y'umuryango, abereye umutwe cyangwa se abereye umuyobozi. Ndagira ngo hano twikeneye ko tuvuga ku mugabo, ku butware cyangwa se ku muyobozi. Turavuga ubutware nk'umugaragu. Ntituvuga cya gitinyiro gituma winjiye mu rugo abantu bose bagakangarana, bakavuga ngo paparaje cyangwa se dataraje, umugabo arinjiye. Oya, turavuga umugabo wubaha Imana, umugabo uciriye bugufi Imana, umugabo w'umugaragu mu rugo, ariko umugaragu usoza neza ibyo shebuja ashaka ari we Imana. Uyu ni umugabo tuvuga, nibwo ubuyobozi tuvuga. N'utanga icyerekezo cyiza kizatuma buri muntu wese uri mu muryango yumva aguwe neza, ari amahoro, mbese ari ahantu yumva yifuza guhora buri gihe. Reka nkwereke ibintu nka 21 ubundi ukwiriye gusigira ku mugore wawe cyangwa se umufasha mwubakanye urugo. Icya mbere,
ukwiye kwisengera wowe nk'umugabo we. Uriya mudamu umugore uriya mudamu mubana cyangwa se umugore akeneye kubona umugabo uhaza ibyifuzo bye, akeneye kubona umugabo umwitangira, akeneye kubona umugabo wubaha Imana, akeneye kubona umugabo umutera ishema. Uwo mugabo rero wowe nk'umuntu waremanywe kamere, nk'umuntu wambaye umubiri, biragoye ko wabisohoza neza uko bikwiriye. Niyo mpamvu umuntu wa mbere wo gusengera mu gihe dusengera urugo, mu gihe twingingira urugo, isengesho rya mbere umugabo akwiye gusenga, irya mbere ryo kwisengera, kugira ngo abe umugabo ukwiriye kuko mu rugo rwe, kandi umugabo ubereye umugore we. Icya kabiri cyo gusengera ku mugore ni ugusengera umwuka we, ega spirituel, ibihe by'umwuka bye. Ni ibihe bikwiriye gusengerwa kugira ngo abe mu bihe by'umwuka. Ndagenda ngaruka kuri buri ngingo yose hepfo. Icya gatatu ni gusengera ni amarangamutima y'umugore. Ni ikintu cyo gusengera kugira ngo amarangamutima ye abe ahagaze neza, bimushoboze gusohoza inshingano ze neza nk'umugore mu rugo. Icya kane ukwiye gusengera ububyeyi bwe, motherhood, kuba ari umubyeyi ukwiriye kwitwa umubyeyi koko. Kuko kugira ngo umuntu abe umubyeyi hari ikiguzi bisaba. Hakenewe isengesho ry'umugabo wingingira umugore ko ari umubyeyi nyakuri. Umugore akeneye ko umusengera ibihe arimo, mood arimo, ibihe arimo bimeze bite. Ibyo bihe nabyo bikeneye umwinginzi ubisengera, kandi uwo mwinginzi ni umugabo. Nanone kandi akeneye umusengera mu rushako, mariage, urushako rwe. Umugore akeneye gusengerwa ku bigendanye n'urushako, kubera yuko iyo agize urushako ruzima bitera ishema umugabo, kandi umugabo aba yubuye ikigo gifite cyangwa se umushinga, cyangwa se mu byo afite mu nshingano biba bihagaze neza, bari mu bihe byubaha Imana, bikabara n'umugisha abandi. Nanone kandi umugabo akwiye gusengera umugore we guca bugufi, submission, guca bugufi k'umugore. Hari igihe bimunanira, hari igihe atabishobora, ukwiye kubyingingira. Ndavuga umugabo usengera urugo rwe, akwiye gusengera imibanire y'umugore we. Umugore abana gute n'abagize umuryango, abana gute n'umugabo we, abana gute n'abana, abana gute n'abaturanyi, abana gute n'umuryango w'umugabo, abana gute n'umuryango we wabo, umuryango wa hafi n'uwa kure. Umugore akeneye umwinginzi ari wo mugabo we, kugira ngo ibintu bigende neza, imibanire igende neza. Umugore akeneye umugabo umwingingira kuri priorite, iby'ibanze bye ni ibihe. Ibyo by'ibanze kubimenya no kubisengera mu buzima ni inshingano y'umugabo. Umugabo nanone akwiye gusengera ubwiza, beauty, la beauté, ubwiza bw'umugore we. Ubwiza bw'umugore w'umugabo akwiye kubusengera. Ni kimwe mu bintu by'ingenzi umugabo akwiriye gusengera, isengesho asenga amanywa n'ijoro, kugira ngo ubwo bwiza buheshe Imana icyubahiro, ubwo bwiza bwe bube ubunezeza umugabo, ubwo bwiza bwe bube ubw'umugisha, ntibube ubuzana intambara n'ibibazo mu rugo. Niyo mpamvu umugabo akwiye ko ari umusenzi usengera ibi ngibi. Kandi umugabo akwiye gusengera imibereho y'umugore mu buriri, cyangwa se sexuality. Umugore akeneye umwingingira muri byayo kugira ngo abisohoze neza. Ndimo kuva ku mugabo, ubwo n'umugore tugiye kuganira ibye nawe hari ibyifuzo yasengera. Ariko mu gihe mvugana n'umugabo, ndagira ngo wowe wiyumve muri uyu mwana, umugabo w'umwinginzi usengera. Ndimo kubwira ibintu by'ibanze ukwiye gusengera mu rugo, kugira ngo urugo rwawe rube amahoro. Hanyuma nawe nk'umutwe w'umuryango, mu by'ukuri ubura umuntu utewe ishema nuko umuryango uyoboye, umuryango uhagarariye, ufite amahoro kandi uteye imbere mu bikenewe byose, mu marangamutima, mu mwuka, mu mubiri ndetse no mu bugingo. Ikintu ukwiye gusengera ni ibitera ubwoba umugore wawe. Ni ibiki atinya mu buzima, ni ibiki mutera guhangayika. Ibi nabyo ukwiye kubisengera. Hanyuma ukwiye gusengera papa, intego afite mu buzima, ejo hazaza. Sinzi intego ni ibihe bintu yumva agambiriye kugeraho mu buzima. Niba hari amahirwe meza yagira, ni ukubona umugabo ubisengera, akabimenya, akabisengera kandi akabishyigikira. Kugira umugore ushyigikira muri buno buryo bitera urugo kumera neza. Niyo mpamvu ari inshingano z'umugabo rero. Ikindi kandi ukwiye kwingingira ni ibyo yemera n'ibyo yizera. Ese ni ibiki yemera kuruta ibindi? Ni ibiki se yizera? Ukwiye kubisengera akabishikamamo, hanyuma ukarwana n'ikintu gituma yabasha kubivamo. Kuko nanone niyo mahoro y'urugo. Ukwiye gusinya protection, kurindwa k'umugore. Umugore arindwa amajya n'amaza, kugira ngo nawe umuryango wawe ube ari amahoro. Ukwiye gusengera ibyifuzo bye, ibyifuzo wants, ni ibiki ibintu ajya yumva yifuza mu buzima. Ukwiye gusengera akazi akora, niba agakora, niba agafite, ugasengere kaba amahoro, akagiriyemo umugisha, akaboneremo amahoro,
agatereremo imbere kamuzanira ibyishimo, kugira ngo nataha mu rugo atahe ari umutima w'urugo, atahe mu rugo ari usanganiza amahoro n'ibyishimo, aho gutaha yazinze umunya. Ni ibintu ukwiriye gusengera. Ndavuga ibyifuzo umuntu akwiye gusengera nk'umugabo mu rugo. Ubwo gusengera kurindwa kwe ni protection. Ukwiye no gusengera kubohoka, deliverance. Ni ibiki bimuboha? Ese nibyo yavanye mu muryango we naho akomoka, nibyo yanyuzemo. Ese niba yaratarakizwa cyangwa se nokijijwe ubu ngubu, ni ibiki yanyuzemo byamuboshye bikamuhindukira nk'akarande. Ukwiye gusengera deliverance cyangwa se kubohoka k'ubuzima bwiwe. Ukwiye gusengera kumvira kwe, obeisance, kumvira kwe, kugira umutima wo kumvira yaba ijambo ry'Imana n'umugabo ndetse n'abari mu muryango. Ukwiye gusengera ibyo akeneye, besoin, ni ibiki akenera mu buzima, ndetse ukwiye no gusengera ejo hazaza. Mvuze urutonde rurerure, wenda mu nyigisho zitandukanye tugenda tubiganiraho, ariko nagira ngo nakwerekaga ibintu byinshi nk'umugabo ukwiriye kwingingira no gusengera. Uko ubisengera ku mugore wawe, umenye ko umusaruro uvamo niyo mahoro y'urugo. Iyo ari amahoro y'urugo rero, nawe nk'umugabo ugira amahoro mu rugo. Aha ndimo kuvuga umugabo usenga. Ubushize nabwiye ko umugabo ni umutambyi w'urugo. Kuba uri umutambyi w'urugo ni ukuvuga ngo niwo kwiriye kurwitangira, niwo kwiriye kuruhaza, niwo kwiriye kurusengera, niwo kwiriye kurukorera ibitambo. Uko kuntu byitwaramo, ukuntu bigenza, nibyo biha isura nziza cyangwa se imibereho myiza abagize umuryango. Reka nagaruke kuri bitatu bya mbere by'ibanze mu nyigisho zizakurikiraho, nabwo wenda nzagenda mbigarukaho. Icya mbere navuze ni ugwisengera nk'umugabo. Navuze ngo ni ugusengera umugabo we. Umugabo we nta wundi ni wowe mugabo w'urugo, ni wowe mutware w'urugo, ukwiye kwisengera. Muri Zaburi 51:11 haratubwira ngo hisha amaso yawe ibyaha byanjye, usibanganye ibyo nakiraniwe byose. Buri munsi ukwiye kwisengera ngo Mana ndemamo umutima mushya, nyereka imyitwarire yanjye idatuma nsohoza inshingano wampaye nk'umugabo, by'umwihariko umugabo w'umugore wanjye. Uwo mugore ni umugore wawe. Ukwiye kuba uri umuntu uhaza ibyifuzo bye. Ibi rero ukeneye kwinginga Imana ngo uhishe amaso ibyo nanirwa byose, ahubwo isibanganye ibyo cyaniwe byose, ubundi guha imbaraga zo gusohoza neza izo nshingano no kuba umugabo ukwiriye umugore wawe. Ubwo Imana mushoboza kubabarira ibyo nahemutsemo cyangwa se n'ibyo nahemukiwemo. Mana nshoboza kubabarira nanjye. Ubwo Imana mushoboza gutsinda umujinya no kuwuvamo vuba. Ubwo Imana ngo Mana nshoboza kugira imyitwarire mizima, imyitwarire ikwiriye. Mana unkuremo imyitwarire idakwiriye, umpe guhinduka rwose. Ikintu umugabo ukwiye kwisengera, ubwo Imana ngo muhindure ushaka ko mbawe. Mana nshoboza kuba umutwe w'urugo nk'uko wagambiriye komera. Mana uhira urukundo nkunda umugore wanjye kugira ngo ruhore rutoshye, mbashe kumuhaza mu marangamutima mu rukundo yumva akeneye. Bwira Imana uti Mana kizira ukomere twaba twarateranye hagati yacu mu mibanire yacu. Uyu ni umugabo usenga. Nibyo umugabo ukwiye gusengera. Umugabo ufite bino byifuzo no kwinginga gutya agira urugo ruzima. Mana mpa kumukunda no kwihangana uko bikwiriye. Mana mpa amagambo akunda, amagambo akiza, amagambo yubaka aho kuba amagambo atera ibikomere. Mana nshoboza kuba umuyobozi w'umwuka ukwiriye mu rugo rwanjye. Uko ni ukwisengera kugira ngo umugabo w'intangarugero. Ari abana mu rugo bakeneye umugabo papa mwiza, ari umugore mu rugo akeneye umugabo ukwiriye, umuteye ishema, umuhaza muri byose. Ari abakozi bo mu rugo bakeneye kubona shebuja, kuba bita gutyo muzima. Ukwiriye kwisengera mbere yuko usengera ibindi, kugira ngo ube umuntu wujuje ibyangombwa bikwiriye mu rugo rwawe. Icyaka cyo gusengera navuze ni ugusengera umwuka w'umugore, etat spirituel y'umugore mu bana. Muri Yohana 15:7 haravuga ngo nimuguma muri jye amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Urabona yuko umufasha wawe aramutse agumye mu Mana, agashinga ibirenge bye mu Mana, umutima we n'ibitekerezo bye bikaba biri mu ijambo ry'Imana, n'Imana ikaba ari muri we, gusenga kwanyu kwasubizwa. Niyo mpamvu rero etat spiritual life y'ubuzima bw'umugore wawe
ubwo buzima bw'umugore wawe ukwiye kugusengera, ni ikintu ukwiriye kwingingira ndetse ukakingingira buri munsi amanywa n'ijoro, kikaba ari ikintu ufite ku mutima. Impamvu yo kwinginga cyane nuko hari igihe tubaho ubuzima tubyuka tukagenda bukira mu bwoko tukagaruka, igihe turavugana n'abadamu bacu n'abafasha bacu, turatanga ubu bwose dutanga n'ibikenewe, ariko ugasanga ntitujye tugena umwanya wo kuba binginzi b'ingo zacu, ntitujye tugena umwanya wo kwingingira umugore by'umwihariko. Umugore ndamugarukaho kuko niwe mufasha ufite. Imibanire yawe nawe uko ibihe byanyu murimo bimera nibyo basigaye mu rugo rwose basoromaho. Bivuga rero niba uri umugore ushaka kugira urugo rwiza, iki ni ikintu ukwiye kwingingira. Uwa mbere ukwiye kwingingira ni umugore wawe. Narigeze ku ngingo ivuga ngo usengere umwuka we cyangwa se ubuzima bw'umwuka bwe. Bwira Imana uti Imana uramuzi kundusha, gisi namuhaza uko bikwiriye, ariko wowe urabishoboye. Mu gisengere kandi umudamu muvuge mu izina, umufasha wawe umusengere umuvuga mu izina. Umusengere kugira ngo amenye Imana byuzuye, asohoze iby'Imana ishaka mu buzima bwe. Imigendere mu nzira z'Imana ikomezwe, yambare imbaraga z'umwuka kandi agendere mu kwizera. Aba ari umugore ufite kwizera guhangana n'ibihe, aba ari umugore ufite kwizera mu byabihe bya krize, aba ari umugore ufite kwizera mu gihe umuryango wamuhagurukiye, aba ari umugore ufite kwizera mu gihe urugo rwatewe. Umusengere ni ibihe ukwiriye gusengera. Umugabo usenga ibi bintu arabisengera. Mutera umwete, ubwira Imana mutera umwete wo gushaka buri munsi. Umuntu agira ibintu mugerageza bigatuma rimwe na rimwe yibagirwa gushaka Imana, cyangwa se akumva ari mu bihe by'umwuma. Musengere kugira ngo Imana imutere umwete wo gushaka Imana amanywa n'ijoro. Aba umugore w'umwinginzi ufite inyota Imana, nk'uko Dawidi asenze abwira Imana ngo ndazindukira mu gitondo kugushaka, ngo abwira Imana ngo Mana ngukumbura mu gihugu cyumye. Nk'ukuntu imparakazi igira inyota mu butayu ishakisha amazi, nk'uko duko n'umutima wanjye ugushakisha. Ibyo bintu Dawidi avuga bisengere ku mudamu wawe, bisengere ku mufasha wawe. Ubwire Imana mutera umwete wo gushaka mu ijambo no mu gusenga. Ubwire Imana amagambo yawe agume muri we kugira ngo icyo agusabye cyose gisubizwe. Ubwire Imana aguhindukirire, agushakishe kuruta ikindi kintu cyose yashaka. Mu gihe ari mu bibazo amenye ko ari wowe contact ya mbere, amenye ko ari wowe wa mbere akwiye kureba. Iki kintu kigira isengesho. Ndavugana n'umugabo usenga, ushaka gusengera umugore we, ushaka gusengera urugo rwe, ibi bintu byumve nk'ikintu byo gusengera buri munsi. Bwira Imana uti Mana muha umwuka wo gutandukanya no kurondora kugira ngo atandukanye ijwi ryawe n'andi majwi. Mana muha imbaraga zo gutumbira mu bihe by'imiraba, mu bihe by'intambara amenye kugutumbira. Mana muhishurire jewe nk'umugabo, umuhishurire igihe akeneye gufashwa no kuzuzwa kugira ngo mfatanye nawe mu gusenga. Akeneye umufasha mu gusenga. Bwira Imana iguhe revelation, iguhishurire muri bya bihe acitse intege, ubimenye hakiri kare, uhagarane nawe umutere umwete mu gusenga. Uwo mufasha akeneye umugabo umuri hafi ye. Bwira Imana nk'umukobwa wawe ukunda, umukobwa wawe ugukunda kandi umudamu wanjye ari umufasha wanjye, uyu nguyu ni umukobwa wawe ugukunda, arashaka kumenya, arashaka gukorera mu bushobozi akeneye kugira ngo agukorere uko bikwiriye. Imana yamuhaye impano, yamuhaye umuhamagaro, hari ibintu akeneye yuko, hari ibintu Imana ikeneye ko ayikorera. Musabire imbaraga zo kubisohoza, nibwo azaba asohoza neza ibyo Imana imushakaho mu isi, kandi nawe nk'umugabo w'umwinginzi bizakubera umugisha. Bwira Imana muhindura umugore w'imbaraga wagennye kugira ngo azabe mu bwami bwawe ari umunyembaraga. Mana muhe kumenya ubushake bwawe ngo abugenderemo. Bwira Imana muhe kwishingikirizaho ntishingikirize ku mbaraga ze. Mana muhe kukumenya mu nzira ze zose. Ibihe byose by'ubuzima aba ari umuntu usobanukiwe inzira z'Imana kugira ngo ahagarara hakwiriye. Ibi ndimo kuvuga ni ibyifuzo cyangwa se n'inzira umugabo akwiriye gusengera umugore we kugira ngo ahagarare neza mu bihe by'umwuka. Reka ngire ku cya gatatu, ku cya kabiri kivuga amarangamutima ye. Icya gatatu, amarangamutima ye. Ntari gusengera umwuka nyuma yo kwisengera ugasengera umwuka we, sengera n'amarangamutima. Mu Bakorinto ba kabiri ibice 10:5 haratubwira ngo dukubita hasi impaka n'ikintu cyose gishyirira hejuru kurwanya kumenya Imana,
ngo dufatamira ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo. Urabona yuko amarangamutima cyangwa se ibitekerezo nabyo ni ikintu cy'ingenzi gifasha kugira ngo urugo rumere neza. Ikintu rero gikeneye umugabo ko akingingira. Umugabo usenga asingira amarangamutima y'umufasha we, asingira amarangamutima y'umugore we. Sengera ibitekerezo n'amarangamutima bye, ubwire Imana uti Imana, ndabizi ko umugambiriye y'ibyiza ariko n'umwanzi nawe aramurwanya. Umenyeshe njye nk'umugabo we igihe ashaka kwiba ibitekerezo bye, umwanzi igihe ashaka kwiba ibitekerezo, hanyuma mpagarara hakwiriye mu rwanye. Mpa kumenya aho umwanzi amushukashurakira, ahantu ajya mutegera mu binyoma, hanyuma mbashe kurwanya iyo ntambara, ndwanire umugore wanjye, ndwanire amarangamutima n'ibitekerezo bye. Ubwo Imana ndamusengeye ngo abashe kumenya byihuse ibishuko by'umwanzi. Ibishuko umwanzi amushuka, ndamusengeye ngo umuhe umwuka wo gushirirwa, discernment, amenye umwuka wo gushirirwa, amenye gushirirwa, amenye ahantu umwanzi ajya muterera, kugira ngo amarangamutima ye ye gupfa, ye guhungabana, ahubwo umugore w'intwari, umugore ukwiriye umuryango, ubereye umuyobozi nk'umugabo we. Abe maso, amenye igihe umwanzi amurwaniriza, igihe atera ibitekerezo bye, igihe atera amarangamutima ye. Imana imuhe kunesha, imuhe imbaraga zo kunesha, ayisubirirwe udukoryo Satani yamutereramo. Ibi bintu ukwiye kubyingingira nk'umugabo. Ngana nawe aya magambo, ndagira ngo urusheho kugenda utekereza buri munsi ibintu ukwiriye gusengera. Nibwo uzagira urugo rwiza, rugubahisha Imana, ruguhaye umunezero, kandi rubereye umugisha abarugana bose. Usenga Imana kugira ngo ihora imwibutsa kwitwaza inkota y'umwuka, ari ryo jambo ry'Imana. Ntakibagirwe ijambo ry'Imana, ahubwo rifate mu mutwe, aritekereze amanywa n'ijoro, nibwo azabashishwa mu bintu byose birimo no kubera umugore ukwiriye. Ubwo Imana mpishurira igihe ari mu ntambara kugira ngo mfashe kurwanya no kuzitsinda. Ubwo Imana dushoboze kuvugana neza kugira ngo tudaha umwanzi urwaho wo kutunesha, ngo dutere kutumvikana ndetse no gusubiranamo. Ibi bikwiriye kubyingingira. Ubwo Imana ndinda kwitwara nabi mu gihe amarangamutima yakomeretse cyangwa se yatewe. Imana ibintu ukwiye kubisaba Imana. Mu gihe amarangamutima yatewe, uhagarara gute? Umugabo usenga ibera bisengera, kugira ngo Imana imwishurire, imuhe n'uburyo bwo guhagarara neza mu buryo bukwiriye mu gihe amarangamutima y'umugore we yakomeretse. Ukomeze gusenga Imana, ubwo Imana mpa kwihangana muri ibyo bihe, ndetse no gusenga abo iki gikorwa cya mbere kibanziriza mu bindi byose nshobora gukora mu gihe amarangamutima yakomeretse. Ubwo Imana igihe sinashobora guhaza amarangamutima ye, emotions ziwe, ariko wowe Imana urabishoboza. Ndakunyize cyane kugira ngo unkoreshe kugira ngo amarangamutima ye abe yubakitse neza. Ubwo Imana mwuzuze ibyishimo n'amahoro kugira ngo abe umufasha n'umubyeyi ukwiriye mu rugo rwacu, kugira ngo abe umufasha ukwiriye, urugo mbereye umutwe rugira umubyeyi ukwiriye. Mu gihe atewe n'intambara, Mana abe ari we yirukira. Ibi ni ibyifuzo. Ndimo kuvuga isengesho ry'umugabo wingingira urugo rwe. Umugabo usenga asengera iki? Asengera amarangamutima, asengera ibihe by'intambara, asengera ibihe bishobora gukomeretsa umugore we, kuko umugabo yahagaze neza n'urugo rwe ruhagarara neza. Umugabo aroroherwa mu kazi iyo umugore we ahagaze neza. Niyo mpamvu rero umugabo ari gusengera bino bintu. Ubwo Imana umukize amarangamutima yakomeretse mu bihe bya kera, kandi unkoreshe mu kumwomora ziriya nguma. Kandi Mana ndakwingize ngo umumare ubwoba kugira ngo abe umunyembaraga, hanyuma umugire umunyembaraga. Icyo nyuma ngira ngo tuganire kuri uno mwanya, ibintu tuzaganira ubutaha, ni ugusengera ububyeyi bwe, cyangwa se kuba umubyeyi motherhood. Akeneye kuba umubyeyi muzima, akeneye kuba umubyeyi uteshemo umuryango. Mu Migani 31:28 haratubwira ngo abana be barahaguruka bakamwita umunyamugisha, n'umugabo we nawe aramushima ati, abagore benshi bagenza neza, ariko weho urabarusha bose. Bibiliya nuko ivuga ku mugore mwiza w'umubyeyi mu rugo. Niyo mpamvu rero mu bintu dukwiye gusengera, hejuru y'amarangamutima, hejuru y'ibihe by'umwuka, hejuru yo kwisengera nk'umugabo, ukwiye no gusengera ukwiye no gusengera ububyeyi bw'umugore, kuba ari umubyeyi mwiza mu rugo. Reka mbwira ibintu wasengeramo. Ubwira Imana, nzi ko jye n'umudamu wanjye tudashobora kuba ababyeyi bakwiriye tagikuye kuri wowe. Niyo mpamvu uri isoko yacu mu kuba ababyeyi bakwiriye. Ubwira Imana tuyobora uko dukwiriye kurera bikwiye,
senyera umudamu kugira ngo abe umubyeyi w'ikirenga mu bana be. Murabizi ababyeyi nibo batubera mu rugo mu gihe abagabo benshi batabanyitse twagiye gushaka ubuzima. Umugore ni umutima w'urugo. Iyo umuntu ari mu rugo, iyo institution ikomeye ibereye umugabo ndayo nkwibutsa ko iberamo ibintu byinshi bijyanye n'abakenshi abagabo tubona bikeya. Ariko uwo mugore kugira ngo abe umubyeyi mwiza bikeneye kwinyingirwa rero. Akeneye kuba umubyeyi w'ikirenga mu bana be. Abana be bakumva ko bafite umubyeyi mu by'ukuri bateye ishema. Ibi rero no kugira ngo bibeho bikeneye umwinginzi uko bigira intambara zabyo. Ubwira Imana muha ubushobozi bwo kurera, kwigisha, guhana, gutoza abana bacu mu nzira zikwiriye nk'uko wowe Imana ubishaka. Winginga Imana duhereze imbaraga zo gusobanukirwa abana bacu no kubaha ibyo bakwiriye mu mwuka no mu mubiri kugira ngo bavemo abagabo n'abagore beza b'ejo hazaza. Imana ko yaragize ababyeyi n'umugisha ukomeye ni ikiniro cyo kwingingira. Rero unge wingingira ununyigira umugore wawe inginga kugira ngo Imana imuhereze imbaraga zo kuba umubyeyi ukwiriye, zo kuba umumama ukwiriye, zo kuba umutima w'urugo ukwiriye. Ubwo Imana uti Imana muha imbaraga no kwizera ko byose azabishobozwa na Kristo umwami umuhereza imbaraga. Uwinginga Imana uti Imana muhe kwihangana, ubugwaneza, koroha mu mutima, gutandukanya ibitera urugo no kurinda ururimi rwe mu gihe cyose arimo kurera abana bacu. Winginga Imana kugira ngo ahabwe imbaraga zo kontrola ururimi rwe, zo kugenza ururimi rwe. Winginga Imana uti Imana urinde ururimi rwe kugira ngo ruvuge amagambo yubaka aho kuvuga amagambo akomeretsa, amagambo azana ubuzima mu mwanya wo kubukomeretsa. Winginga Imana uti Imana muyobore mu gufata ibyemezo birebana n'abana bacu. Ubwira Imana nshoboza ishoboza kumubera imbaraga n'umurinzi mu gihe ahuye n'ibigeragezo bijyanye no kurera abana bacu. Winginga Imana udushoboze kukwigira nk'umubyeyi nyakuri. Ibintu mvuze ni bimwe mu bintu umugabo ukwiye gusengera muri mwe naherewe mvuga mu nyisho ntangire. Tuzakunzogana ibino byifuzo umugabo akwiriye gusengera amanywa n'ijoro n'icyo akwiriye gusengera. Ibi bintu bibaye na byiza amasengesho ya byamasengesho upanga ku munsi. Ukavuga uti umunsi nasengera amarangamutima, ejo ndasengera ibihe by'umwuka, ejo ndasengera iyerekwa rye, ejo ndasengera umurimo Imana yamuhamagariye. Bibi byifuzo byo gusengera ku munsi. Umusozo wa byose ni uko umudamu mubana azaba mu bihe byiza. Reka nkubise kino kintu, ntabwo ikintu cyose uzasengera kizasubizwa mu gitondo, ariko inshingano yo gusubiza n'iz'Imana izawe no kwinginga. Byonyine no kugira umutima uzirikana gusengera umugore wawe ni urufatiro rwa mbere rutuma umuryango ushobora kugira amahoro, kubera yuko wabizirikanye. Erega ntabwo wasengera umuntu udakunda, usengera umuntu ufite ku mutima. Kuma agaciro kameze gatyo nizo mbaraga zishobora gutuma nawe umwitangira ukanamuhaza ukanamuzirikana. Buryo wingingira umuntu nuko umuzirikana. Nuramuka ugemye ibihe byo gusengera umugore wawe umufasha Imana yaguhaye, bizatuma urukundo umukunda rurushaho kwiyongera amanywa n'ijoro. Reka nongere ngubuze nkubwire ngo Imana niyo yatangije umushinga w'urugo kandi imenya ko uri ukwiriye kuba umugabo iguha izo nshingano. Yiteguye rero no gufasha no kwambika imbaraga zose ukeneye kugira ngo urugo rwawe rube amahoro. Imana igumugisha. Tuganirira uyu munsi, reka dusenge Imana. Hanyuma niba ufashe icyemezo cyo kugena iminota 10 cyangwa 5 buri gitondo cyangwa se buri mugoroba usengera umugore wawe, Imana ikwambika imbaraga. Reka dusenge Imana. Mana turagushimira kubwira ijambo ryawe. Umugabo n'umutambyi, umugabo kwe kumwinjiza urugo rwe kugira ngo urugo mwami yifuza rubashe kubaho kandi asoze neza inshingano wamuhaye. Ushimiye mwami umugabo utekereje yuko atajyaga agira umwanya wiharira wo gusengera umugore we. Ndakwinjiza mwami kugira ngo ubwo afashe icyemezo cyiza cyo kugena uwo mwanya umwambika imbaraga mu izina rya Yesu. Dushoboze nk'abagabo kuba bingiza ibingo zacu, kubera yuko abari mu rugo bose ni twebwe bategerejeho kugira ngo bagire urugo rwiza, bagire ubuzima bwiza. Mwami nasenze mu izina rya Yesu kugira ngo izo mbaraga uzihe buri mugabo wese umusa n'amagambo, kandi mu izina rya Kristo muhishurire byinshi birenze ibi twaganiriye, kugira ngo nawe agire ibyishimo n'umutekano wo kuyobora umuryango ufite isura ushaka. Urakoze mwami ko byumvise, icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Kristo umwana w'Imana. Amen.